tite twinjira no muri Rayon Sport y'abagabo. Uyu munsi imyitozo irakomeza. Mbere yuko twinjira ku bijyanye n'imyitozo, inkuru ya mbere ugomba kumenya mbere yuko twinjira muri details z'uko biteguye iyi match ya Rutsiro. Ngiye kuvuga ngo Rutsiro ari umugabo witwa Didier Gomez da Rosa. Rayon Sport yayitaga ngo Gikundiro. On a joué vraiment le match difficile, mais Gikundiro, on doit gagner tous les matchs. Gikundiro, on est Gikundiro. Nari ntaraza. Senari mpari rwose. Hanyuma tubanze duhere hanze y'ikibuga. Hanze y'ikibuga ngabo twayibonye rimwe cyangwa iraza kongera kubihari n'uyu munsi. Hanze y'ikibuga reka mbanze nkubwire uranjyana mu kibuga nibiri kubera mu Nzovu. Njyewe bishize ku ruhande byo. Njyewe reka nkubwire imyiteguro y'urugendo. Icyo nicyo nshaka cyambere. Kwanza banza umbwire. Hari bisi twabonye ingana n'inzu. Waretse akaba ariho mpera. Urimo urashyuhaguzwa. Bisi zaza ku munsi wo gutravelinga. Nyine nicyo kibazo nagiye kukubaza. Nuko nshimira amafan club. Amafan club agize umuryango wa Rayon Sport. Amafaranga uretse gake. Wambabarira duhere ku mafaranga. Bisi boneka kubera amafaranga. Okay. Ndashimira amafan club. Nibo banyamuryango ba Rayon Sport kandi they are standing up for their club. Barahagurutse barahagaze bagomba gufatanya n'ushoboka wese gushaka intsinzi y'ikipe ya Rayon Sport. Félicitations ku kazi kari gukorwa na Claude Mwawenimana na Nshimiyimana Emmanuel Matich muri mobilisation kugira ngo umufana wese wibumbiye muri fan club agira icyo atanga mu gutegura match ya Rutsiro. Abo bantu turabashimiye cyane kandi bakomerezaho. Yego ntituri buze kurekera. Ndashimira abasaza bitwa inararibonye bibumbiyemo abigeze kuyiyobora cyane inshuti zabo, hakaza n'inshuti zabo n'abavandimwe barimo barakusanya n'abamafaranga ya Saidira ikipe muri iyi match. Yewe ndashimira iyo bita special team. Special team, they've been there. Ubundi iyo wumvishe ijambo special amuzi nka special force. Abo bantu n'abantu bashobora kuba ari 50 bonyine ukabohereza mu gisirikare cy'abantu 100,000. Icyo bita impact igaragara kuri society. Remereye cyane, ikigo cya gisirikare bakirangiza ari bonyine. Cyane remereye. No guhuza abo bantu. Yongeraho none abafana ba Rayon Sport badafiteho bibumbiye. Bavuga batakanyenyeri 772 imbaraga za special team. Uvuze uti ni special forces. Ufata imbaraga z'inararibonye za Rayon Sport. Barimo bararwana no gutsinda match kuko bazi icyo bisaba. Hari ubwo babikoze ibikombe biraboneka barimo bararwana urwo rugamba. Fata imbaraga za fan club nibo banyiri ikipe. Uzishyire hamwe. Icyo nicyo kintu turimo twigingira bareyo gushyira imbaraga hamwe kugira ngo urugamba rurwanirwe hamwe. Umwe arwanire ku ruhembe rwe. Icyo bita kurasanira ku ruhembe rutandukanye. Yego. Urasanire ku rwawe undi arasanire ku rwundi gutyo. Buri wese mu nshingano ze kugira ngo ikipe ibone intsinzi. Nurangiza wongereho none twebwe abasanzwe babacuruzi bo mu mujyi batari muri fan club, batari muri special team, batari mu basaza b'inararibonye. Nabo barimo bakanda akanyenyeri kugira ngo ikipe ibone uko ibaho. Bavuga bati natwe rega turayikunda ni yacu. Ubu buzima bwa Rayon Sport ikitwa kwa stage shira ku ruhande. Niho ugeze uragenda mu ndege ku butaka. Icyo kibazo cyame naringiye kukubaza nkubazani. Bwari ubwa mbere n'ubwa nyuma tuyibonye. Bisi noneho is here to stay. Iyi bisi ituma abantu bagenda barambuye amaguru, ufite ibitotsi asinzira, abantu babikora uko bashaka. Pinikira iyo ngiyo turayimanurira Rubavu tugenda nk'indege noneho. Ndakongeraho ikindi kintu. Ubwo turimo turavuga bari bugende mbere ko equipe igomba kugenda ikanakorera imyitozo i Rubavu ku munsi w'ejo, hanyuma ikitegura neza match kwa gatandatu. Kwa Matici na Claude Muhawenimana rero nabo bateguye igikorwa cy'akataraboneka Wasiri. Giteye gite kuwa gatandatu saa 12 za mu gitondo
hazahaguruka imodoka zitari munsi amabisi ubu ngubu abamaze kuregisitaringa n'abantu n'amabisi 50 dutegereje kumenya turajyana 100 nicyo kibazo turi kwibaza turajyana amabisi 100 amafani club yose arimo aravuga ati tunapashwa kuwa Rubavu weekend hii weekend iyi igiye kuza tugomba kuba turi Rubavu twese bakaba banafite gahunda y'igikorwa giteza imbere igihugu kuri uyu wa gatandatu saa 2 n'igice za mu gitondo muri umwe mu mirenge igize akarere ka Musanze abareyo bazakorera umuganda. Uwo muganda bazawukora bitegura kujya kuri stade umuganda. Matich Claude Mwawe n'Imana n'ingabo zabo ubwo ndavuga abo bahagarariye abo bakorodona ariko reka tubazane hano ejo batubwire gahunda yose kwiteye gahunda yose ko bayipanze batubwire umurenge hari bejo zabari kuwa gatanu ejo ni kuwa kane yes tubazane ejo baratubwira uburyo bitegura gufana ikipe yacu y'abakobwa urumva batubwire guhaguruka n'isangahe guhaguruka ni hehe birasaba iki kuko ari umuntu abatari no muri fan club ariko avuga ati neretse ayanjye kuri aka kanyenyeri mwahita mumbonera umwanya muri bisi nkajya gushyigikira ikipe yanjye ndakubwiye niyo nka umukunzi wa Rayon Sport wese ubifitiye ubushobozi turaba turi Rubavu muri iyi weekend aho ngaho nanjye niho mbwira Ndoba Jean Bosco ndetse na Alain Abraham yego abareyo baramanuka bambaye iki kweli imyenda ya Chelsea oya abareyo bamanuke bambaye imyenda y'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa oya abareyo seje abareyo bakwiriye guseruka bambaye imyenda y'ikipe yabo kandi sinyeneye kuvuga ngo umwenda wa Rayon Sport wambaye n'umwenda wa Sezi ishize kandi yise zihari hari umuvandimwe umwe hindura hari umuvandimwe gendana n'ibihe hari umuvandimwe wanditse ahantu ka message kandi avugisha ukuri agira ati avuga ko ngo akajezi ke ngo kakiri gashya akaryarise yashimiraga kwese avuga ati kwese ikintu tubakundira mwadukoreye jezi nziza y'ikipe ya Rayon Sport atariko ikindi tubashimira nuko inakomeye ati iyo naguze umwaka ushize iracyari nshya abantu bamusamiye hejuru baramubwira ati reka da niyo mpamvu basohoka jezi buri mwaka tugomba kubigira umuco ku buryo twambara imyenda isa n'iy'abakinnyi ari ibyo twamera nka za kipe zikirana imyenda imyaka 4 ngo nuko imyenda igikomeye ibyo ntago ari ibyo we are too professional for that buri sezo umwambaro ufite design itandukanye kandi ifite n'igisobanuro mbere yuko njyana mu kibuga rero reka mbaze nkwiyibukiriza ikintu kimwe nyibutsa intego nyamukuru yo gukunda umupira w'amaguru yo gufana no gushaka ibyishimo kandi ibyishimo bavuga ko bihenda ngerekane gukoresha ngo birahenda ahubwo biragurwa kugira ngo abakinnyi babeho bitwa bawe recruitment n'amafaranga kugira ngo babeho ari abakozi bawe imishahara n'amafaranga kugira ngo babeho bakora neza buri match uduhimbaza musiki n'amafaranga yego kugira ngo babeho bafite ubuzima bwiza umubiri waruhutse kubakorera amacamps za locale n'amafaranga kugira ngo bagende neza muri zo bisi indege zo ku butaka turibo tuvuga n'amafaranga yego kandi Rayon Sport ntawe gukomangira ngo mubwire ngo mpa miliyoni zingahe zo kubitegura uhari icyo dusaba ni iki twiyibagize amateka twiyibagize kuba Wasiri narigeze kumubwira nabi twiyibagize kuba Wasiri yaragiye mu mwanya arimo ntabishaka yego twibagize ibyabaye ibyo ari byo byose mu mateka ya Rayon Sport hanyuma dusenyera umugozi umwe twubaka ikipe yacu kuko ni iyacu tureke kubwirana nabi no kwitana ba mwana muri 2024 buri umwe mu bushobozi bwe agira icyo atanga kugira ngo umunsi wire undutahe muri gikundiro twikundira
nongere nibutse abantu aka kantu mukumve neza. Duheruka gukina nabo tariki 25 z'ukwezi kwa kabiri 2023. Icyo gihe bariye 2-0. Twariyo niho twari turi. Iyo sezo twabatsinze ubanza n'uwo kwishyura. Ubanza twari twabatsinze 2-1. Ubanza twabatsinze 2-1, uwo kwishyura tubatsinda 2-0. Nizere ko ibyo mubyibuka neza. Maze rero ugira icyo akora nagikore vuba vuba, kirakenewe cyane byo ku rwego rwo hejuru. Niyo mpamvu ngusabye ko ukanda akanyenyeri 702 urwego, wowe utari muri iyo fan club, wowe utari muri izo nshuti ziba zamaze kubirangiza hakiri kare, tugendane muri iyi nzira. Akanyenyeri 702 urwego. Hanyuma numara kubikora umunsi wawe nanjye yungure kuba wanjye. Yego, hitujya kuri 3 ahantu handitse inkunga. Yego, prime y'abakinnyi kuri 1. Yego, hakaba hariho Gasogi Rayon Sport, niho winjirira, niyo match irimo. Birasaba ko tubabwira ahubwo bagahindura bagashyiraho urutsiro. Okay, nta kibazo. Ubu tuvugana dufite umuhigo wo kuzuza miliyoni 5 zo gutegura iyi match. Ko tugifite make? Dufite oya naga ari make. Ngenzi icyo bita abanyarwanda dukora ibintu byose kuri deadline. Tubikora ubu rero. Dufite ibihumbi 636 n'amafaranga 715. Yego. Reka nshyireho aya. Yashyireho. Maze ndebe ko ari ikiyongereyeho. Sizo. Nisemo, okay. Barambwiye ngo urakoze gutera inkunga ikipe ukunda Rayon Sport. Kanda akanyenyeri, okay. Reka mpite mbikora. Urabikoze? 100%. Message Adrien arayibonye? Message Adrien, aha tayari. Message nayibonye. Iravuga ngo prime y'abakinnyi ya umubare uyu n'uyu yishyuwe neza. Urakoze gutera inkunga ikipe yawe ya Rayon Sport FC. Ubwo n'ubutumwa ngiye bampaye. Ushyizeho 2 ko muri byo byongereyeho. Oya utazajya uteza rwaserera. Refreshing. Ongera refreshing. Ndashaka refreshinga nkareba. Ongera refreshing amafaranga yiwe. Ushyizeho 2 kweri ku mafaranga uhembwa. Amafaranga yiwe. Tereka nawe mu bushobozi bwawe. Urumva? Ndabako naba ngusetse. Oya have byihore. 2. Oya nagariyo. Kambanze nongere ndebe. Kandi mubwiye ngo refreshing urasanga amaze kujya arenzayo. Kambanze ndebe. Ntagiyeho 3. Ahubwo se urimo refreshingira agana ibintu urimo nibi. N'abandi mwese mukomeze mushyireho. Ariko ubona izo nzira zose zirimo ziramugora. Iyi nzira tunyuramo n'ubundi ahantu irangirira ni ku kanyenyeri ka Rayon Sport. Na akanyenyeri ka Rayon Sport niho amafaranga yose ahitajya. Niyo mpamvu ngusabye ko ukanda akanyenyeri 182 ugashyiraho akanyenyeri ugashyiraho 8 ugashyiraho kandi kanyenyeri ugashyiraho 1. Tugiye kwinjira muri ya nzira yo gutanga amafaranga cyangwa kwishyura kuri code. Code ya Rayon Sport rero ni iyihe? Ni 2 ugashyiraho 8 inyuma ugahita wongeraho 3. Iyo code wumva yanditse mu mazina ya Rayon Sport. Amafaranga ukiyamenaho ubu bibona ko agiye. Ubwo rero nyura muri iyo nzira uterekeho ayubona yariyo yose. Abandi tunyure ku kanyenyeri 702 urwego. Igituma tubasaba kuhanyura aho hantu nuko n'amafaranga yinjiyemo nawe ubiyabona. Biba biri kwibara ko kanya. Singoma ngo utegereze ngo ngabazaze kwambira kubwire ngo yaraya. Oya, mwese muramutse munyuze kuri aka kanyenyeri 702 urwego agezemo ubu yareba, abura nayo ubu yabona. Nuse niba ari miliyoni 5 ukamaze gushyiramo miliyoni 1 ntitomva ko waburenye. Ni mibare yita yikora rwose. Ku munsi w'ejo imyitozo y'ikipe ya Rayon Sport yarabaye nabwo. Hanyuma Robertinho arakishimira inkuru y'uko abafite bose. Umutoza Roberto Goncalves do Calmo Oliveira arakubwira ko we ubuzima ni bwiza cyane. Numwe mu batoza bishimye, atandukanye na Pep Guardiola,
atandukanye na Mikel Arteta bo bakubwira bati twebwe twavunikishije kandi abakinnyi b'inkingi za mwamba, ariko barakubwira ko bose arabafite kandi bameze neza cyane. Ku munsi w'ejo utarakoze imyitozo wenyine ni Aimable Nsabimana, abandi bose abazamu bose ba Rayon Sport barakoze ku munsi w'ejo, defense yose y'ikipe ya Rayon Sport yarakoze ku munsi w'ejo, mediane y'ikipe ya Rayon Sport yose yarakoze ku munsi w'ejo, ligne y'imbere y'ikipe ya Rayon Sport yose yarakoze. Nta blessure dufite, nta makarita y'umuhondo atatwemerera gukinisha umukinnyi runaka dufite, nta karita itukura dufite. Ikipe yacu iruzuye, ni ukuvuga ngo Umureyo ugiye gupanga gahunda yo kujya mu karere ka Rubavu muri match ya Rayon Sport na Rutsiro azabona burudani yuzuye, abakinnyi bose bahari. Yego, abakinnyi bose bahari. Iyi myitozo birasaba ko dupanga uburyo tuyisura neza na kamera, tukanaganira n'abo bireba. Ku munsi w'ejo ndumva aribwo nzajyayo. Oya, ejo uzaba ufite match y'abagore, ntago sinekeza uzabona umwanya, kandi ejo ariwo mwitozo wa nyuma w'i Kigali. Turareba uko tubisaranganya, ntacyo uko tubigabana, tugeze niya turamenya uko tubigabagabanya, turebe uburyo twasimbukiraho uyu munsi, nabyo birashoboka cyane. Kandi so ubwo rero nuko gahunda ziteye mu Nzove. Inkuru nziza ihari nuko bose bameze neza, umuntu witwa Elenga Kanga wari utaraba fit 100% ubu ameze neza cyane kurusha uko ubitekereza. Elenga Kanga wari wagize ibyago arwara amenyo, baramuvura ariko amara ibyumweru 2 hafi adakora muri ya international break. Ibyo byasabaga ko hagomba kubaho kugenda za gake. Umutoza n'umuhanga bazi uburyo bitondeka, kandi birimo biragenda fresh sana. Ubu umutoza afite option zose, igisigaye ni ukumenya ngo ndakoresha iyihe niyihe. Yagusobanuriye iki? Yambwiye ati bato iri muri mediane. Bya bintu uvuga ngo haje muri bari rwaserera, niba ari akavuyo, niba sinzi uko uryo byita. Mediane ya Rayon Sport bato irimo ni njyana muntu. Majaliwa safe none umutoza ngo yatangiye gucanganyikirwa kubera forme z'uwitwa Roger. Arimo aravuga ati uyu mwana ni gatiki. Aje gukora iki? Fiston, Kevin, Papley, Bagayogo. Ubwo abo ni bamwe mu bandi benshi. Ubwo ninize gushyemo ba Amza na ba Juste. Ariko ndakubwiye ngo harimo intambara, ba master bose bari tayari. Umuntu aribaza ngo ni nane atacheza. Ngo rero icyo nicyo gisubizo natwe dutegereje kuri uyu wa gatandatu ku isaha y'isaa 9. Zirikana kugura itike yawe hakiri kare, nibigera ku munsi w'umukino ibiciro biri buze kuzamuka. Please gura itike yawe hakiri kare. Bimeze bite se? Namakuru yahabaye. Abantu bagomba kugura amatike yabo hakiri kare, nicyo kintu kimwe cyonyine ndimo ndabasaba. Rutsiro bakuri social media? Rutsiro? Niko byakabaye. Kandebeho. Ibiciro nabibonye. Okay. Tuganirize rero. Ubu uyu munsi kugeza ku munsi wo kwa gatanu ahasigaye hose hari ku mafaranga 2,000. Ahatwikiriye hari ku mafaranga 5,000. VIP iri ku note y'10,000. Ariko ibyo bintu nkubwiye biri buze guhinduka kuva ku munsi wo kwa gatandatu nihamara kwikubitamo. Ahasanzwe hose bizaba ari 3,000. Ahatwikiriye hahinduka inote y'10,000. Hanyuma VIP ihita ihinduka inote y'20,000. Ubwo ahatwikiriye na VIP hazikuba kabiri ku munsi wo kuwa gatandatu. Hanyuma hiyongereho 1,000 ahasanzwe hose. Ubwo rero gura itike yawe bitaragira ku munsi wo kuwa gatanu, bigere ku munsi wo kuwa gatandatu itike yawe wamaze kuyibikaho. 2, 5 n'inote y'10,000. Ariko ubwo ku munsi wo kuwa gatandatu ibiciro bizahita bizamuka bihinduka inote y'3,000, 10,000 n'inote y'20,000. Ibiciro nuko bihagaze ngabo. Noneho rero abantu bari muri za fan club kuko nabonye aribo benshi bazagenda, ni bagure hakiri kare batazahendwa kugira ngo basagure make yo kuzagura Kalaga turi Rubavu. Basagure nayo kuzangurira amakana. Oya uzigurira. Oya abantu barasabwa no kugurira Wasiri.
oya urabyanze ndabyanze uciyemo akarongo uravuze uti uranze ya uzigurire nawe umuntu w'umugabo buriya bo nakwemera bakugurira ni ababosi niba umpaye hari umubosi ureba ukabona kabisa ikintu cyonyine yakora ni ukukugurira so ubwo abantu mugure amatike munyuze muri ya nzira dusanzwe tunyuramo ni akanyenyeri 939 ugashyira akanyenyeri kandi ugashyiraho 3 ugashyiraho akandi kanyenyeri ugashyiraho rimwe ugashyiraho urwego ayo matike ya match Rayon Sport na Rutsiro yo yanageze muri system arimo kare arimo kare rwose biracyari kuri ibi biciro 2 5 n'icumi cyane rwose mugure hakiri kare pe rero abantu barimo baravuga ngo ngo urabona ngo Rutsiro ngo yabihenze yabishyize kuri 20 impamvu yabishyize kuri 20 n'ukuri butegereze kugira umunsi wa match wagura ubu ni 10 yego kuri uyu munsi uguze ni amafaranga 10,000 yonyine wowe urimo urabara 3,000 urimo urabara 3,000 byo kuwa gatandatu kandi uyu munsi uguze ni 2,000 cyane rwose urabara 10,000 by'ahatwikiriye kandi uyu munsi uramutse uguze ni inote y'5,000 cyane muri make rero urugendo rujya i Rubavu ruriteguwe kandi neza iyi ni match go wa mugani wa Robertinho ngo muri derby iyi ni match igomba kutwinjiza muri derby neza derby tugiye kujya muri international break tugomba kwijyamo turimo duseka tumwenyura duhura na wa muvandimwe wa ugenini kama nyumbani tukamuramutsa wanapiga nje ndani tukamubwira ati bimeze bite uriteguye ko mbona akoba kagutashye biradusaba kubanza gutsinda iyi match ya Rutsiro urumva tugomba kubanza gutsinda iyi match ya Rutsiro yewe kandi tukanataha twishimye turimo twibyinira Murera abazagumayo kuko nge ndi mu bazagumayo oya ntashye sinamubona shaka kubaramutsa ba Tony ba Ardi ba Claire sikaza baje kwa gatandatu wagize wabasuje kwa bazaba bafite n'imyitozo nyuma ya match yacu none sugo wagize yacu bazayireba wagize bazayireba ngo bahita bakora imyitozo decrassage niko numvise zabaramutse mite ntaha ariko si waretse nkabanza nkaruhuka nzabona umwanya mwiza wo gucunga mu maso y'abantu ku cyumweru akazi ko kuwa mbere se oya akazi ko kuwa mbere nese kubizi ko hari ikibazo cyayo kuwa mbere umuntu abyuka ari imbaduka ari atari ari inkekwe ewana kabisa nuko bimeze rero matice arimo arambwira ngo abantu nibashyiremo imbaraga begera ama fan club yabo biyorganize kugira ngo iyi match tuzayinjiremo turi duhagaze neza navuga nti bibuka ikintu cyakindi twababwiye kihe cyuko abare yari bo ari bo reyo ari nta handi ho guhungira kandi hagomba kuharanirwa ko twakomeza kuba umwe ntihazemo ngo warunaka n'uwarunaka twe buri umwe mu bushobozi bw'akibera hafi y'ikipe hatajemo gucikamo ibice si ibintu bikwiriye mu 2024 ubwo rero iyi kipe dufiteho win 3 zikurikirana kuva 2022 2022 nanone na 2023 tumaze kwitsinda 3 kikurikiranya please mukora ibishoboka byose tumotive iyi kipe yacu tumotive abakinnyi bacu ngo nagiye kubaza nti mwaka ushize nago twakirinye nibutse ko ari bwivuye deuxième division duherukana 2023 rwose ku itariki 25 z'ukwezi kwa kabiri turi mu bantu bateyeho kashivuga ngo mugende tahe Rutsiro rero turashaka kongera gusubizaho indi kashi dushaka kubarasa naya cyane turashaka kubarasa kuri iyi match izabera i Rubavu kandi ubwo noneho bya bindi twababwiye ngo imyiteguro iragenda neza usibye kuba hari icyahindutse kuduhimbaza musiki usibye kuba bisi nkuko mubibona ari hatari ubu ngubu noneho ikijyanye na voyage abantu barimo baramaranira guherekeza ikipe ndakubwiye ngo uraza kubona ama image muri stade ya Rubavu abasani hari umutipe w'umuhanzi urimo ambwira ngo arashaka kuba ari Rubavu nawe aba DJs abayobozi mu nzego zitandukanye
baje kwirebera gikundiro yabo. Hari umuhanzi urimo ambwira ati nari maze iminsi ntayireba ariko ubwo ndayireba. Ubwo iji Rubavu ashaka kubihuza na entertainment. Akajya kurya show i Rubavu akanareba ikipe ye. Birazi kuba biryoshye cyane muri rusange. Ubwo se abantu nitwabakira nka bangahe tukagana ku musozo ku murongo wa telefone. Hari wa muvandimwe uvuga serwafa none nawe ngo telefone. Ku murongo wa telefone reka twakira abantu twumva impumeko yabo. Waramutse ute? Waramutse neza. Ngenda ngabo tumeze neza rwose. Nanjye meze neza kabisa. Match y'I Rubavu sura yiteguye cyangwa ni bimwe byabo? Ndayiteguye cyane Wasiri. Ubwo rero ndashimiye Obedi hano ku Ruhuha ngabo we turaziranye cyane. Match y'I Rubavu ndayiteguye cyane nubwo ntuye hano i Bugesera nzakoresha uburyo ngeri Rubavu pe. Nubona binakugoye uzafate telefone yawe agaprime ugashyireho rwose akanyenyeri 702. Ibyo ngibyo maze kubikora ubu ngubu tuvugana Wasiri. Aho ni sawa cyane. None se ngabo. Yo. Rayon Sport izaza hano i Bugesera rya ariko naho tuyikumva. Reka twite tukurebera match ya Rayon Sport na Bugesera. Sawa umunsi mwiza abagabo. Boa. Turaganje murera we. Yewe murera. Uri kipe Imana murera. Uwo yari umwe. Reka twakire undi umwe utugeze no ku musozo tukitaye. Uriho? Yego. Ninde urahagana inshuti? Nizagomerere ku mugina. Ikiro no kuyirabaza. Ikiro no kuyirabaza rwose. Rutsiro ikwiriye igihano. Arama notarakenewe mu gihe. Murakoze cyane. Sawa mugira ibihe byiza. Arimo arabaza ngo ari mu byago uyu mugabo. Arimo arabaza ngo Bugesera na Rayon Sport mu Bugesera match izaba ryari? Izaba ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'ibihumbi 2025. Izaba iri mu match za nyuma zisoza shampiyona kabisa. Nibwo tuzajyayo. Nibwo tuzajya mu Bugesera. Ubwo ni nama namugira nazajya yireba i Kigali ku Kigali naho sikure. None niba yibereye muri bya bintu byayo bizagenda bite? Iruhuha kabisa. Twakira undi kugira ngo twakira undi twigire cyane rwose. Yewe murera. Waramutse neza? Waramutse Wasiri. Naramutse. Meze mutero. Na amahoro masa. Sasa rero ngiye ndashima ariko nana bakuraje. Yewe ubu rero time ubundi kinaruka kuyumva nawe impamvu urayizi. Courage ugiye kuduha ni iki? Courage nakubwira yindi nuko murimo neza, muri kugenda neza noneho. Sawa. Kuduha amakuru ya fresh kandi mukomereza natwe turi inyuma ya gikundiro yacu. Okay, arakoze cyane. Allo? Waramutse neza Wasiri. Waramutse neza muntu wacu. Eric Akizimana muvugana hano mu Gatsata. Kuri match yagatugiye yarangiye ejo bundi. Nari yimibere rwose 100%. Yego. Ariko akaru kansigije uranitse. Baba nakirikira atemeye ngo bagaze ngo bashyikirize umugore wabo byagenze gutya. Nari namusobanuriye ariko ibyo ngibyo nago bikunda. Ubu twibere kuri match ya Rutsiro ari naho turimo tugenda tugana ku musozo. Twigendere se? Katwakira wanyuma. Uwanyuma tumwakire tugende. Jana kwijana ariko Allo? Ngo. Yes. Ni wari wa chill tumeze freshi. Ndatimana gukamonyi. Yego ndatimana. Umureyo ukunda rero bikaze. Urakoze cyane igitekerezo cyawe ni ikihe? Igitekerezo cyanjye nugukurikira abare bose tukajya i Rubavu. Kandi turebe ukuntu twahana Rutsiro.